Ngiye kuva najoininga SOF, RG yadutsinze, imaze kudutsinda kabiri. Yadutsinze kuri finale mu Bugesera 2-1, yongera kudukuramo kuri demi finale nanone idutsinze 2-0 ijya gutwara igikombe. Izo nshuro ebyiri zimaze kuba, iyi igiye kuba inshuro ya gatatu mu myaka 4. RG ifite umutoza mwiza twubaha, ifite n'abakinnyi bakomeye. Ku munsi w'ejo abantu muzaze, muzabona SOF isa nkaho ari mutigeze mubona. Tuzakina umupira mutigeze mubona mu mateka y'umupira mu mikino ya gisirikare. RG, niba mutari tayari, murabirya. Niba mutari tayari, Peter, niba utari tayari, njye nabiteguje n'abatoza babo, RG ishobora kuzahura n'ikintu CMO. itigeze yitegura. Sasa. CMO, ijambo rimwe kugira ngo CMO. tubiveho. Ijambo rimwe, twihuta. Twebwe nta by'imyitozo turimo ubu, turi mu cyo bita communication, turi mu ndaki. Ntawe uzi ahantu duherereye. Ntituri Kimihurura muri RG barracks, ntituri ikami, nta hantu na hamwe turi. Turi mu muyaga, tumeze nk'umwuka. Uri kumva hari icyo bita VIP cyangwa se icyo bita royalty protection bijyanye n'akazi dukora ko kurinda umuyobozi mukuru w'igihugu n'abandi bayobozi bakuru. Ibintu byacu tubikora mu ibanga rikomeye cyane, kuko iyo uvuze cyane uba wishe amahame. Twebwe ni vitendo si maneno, ni ukuza turasa mu cyico. Twaba dukoresha imbunda ntoya nk'uko muri shooting biza kugenda pistol, kavidewo. Urumva, cyangwa dukoresha imbunda nini, iyo bita 81-1. 81-1. Ni mu mutwe, amagambo yanjye yarayo. Twagiye. Okay. Twagiye. Mubaze abantu bazaza rero.